Se madamu, gukora iki ko ngiye mu gikoni n'ibiryo? Gakorerwa ishyiga rishyushye, gakorerwa umuzimu uremereye upima ibiro 100, gakorerwa umuruho n'ubwoko bwawe. Areka nkubwire. Muhoraho se, mushishire mukubite hasi, nkoraho. Aho wabyara usigaye unyiyemera. Kazamara mu giti wankubitaga kera, nkoraho njishura. Mana yanjye, ngize amahirwe ugacika nzagukubita. Yakubitwa n'inkuba yaka umuriro mu nyo, kubitwa n'isake y'isatura isatura umwoyo wawe, nkoraho. Ndubira ikindi nari ryanaga he ko bangiraga n'inama. Ajyanwe mu isanduku ipima metero 800. Ufite agakuru keza. Eh, ndekura. Ufite agakuru keza. Ndekuzwa gakurwa n'iminsi. Wambwiraga gushaka ikanzu ifite 20,000 ngo ushyire ahandi. Yego se. Wazana ibyo 20,000 ko nari mbonye umuntu neza ufite gahunda nyine w'umushoferi. Siwumva? Umushoferi nkamuha 20,000, ubwo urumva rimwe ryawe nanjye nkashyiraho nka 50, tukajya mu gakinjiro kugukoreshereza isanduku akayizana. Wa murambo warupfuye se wangiriye.